Yes, muraho neza mboneyeho akanya ko kongera kubasuhuza mu kiganiro cyatambutse twari turi kumwe twaganiriye ku bijyanye n'ubuzima aho umuntu ashobora kwirinda aho umuntu ashobora gufasha mugenzi we kugira ubuzima bwiza ndetse twavuganye ku bijyanye na zino product ariko murabizi ko nababwiye ko kampani yacu yatubwiye ati nabo twe turabazunguzayi kampani yakubwiye ati banza ugira ubuzima bwiza na mugenzi wawe banza ugira ubuzima bwiza n'umuryango wawe nurangiza ubone gufasha abandi kugira ubuzima bwiza ese ko bizi kwa ukora bavuga ngo uterweze uburezi arabwibanza nabasobanuye uburyo wabanza kugira ubuzima bwiza ndabitse ko product mwazikunze none no kuri parti ya kabiri narabwiye se product wazibona ute ese ko company yacu ifite mission ya kabiri yo gufasha abantu kugira ubuzima bwiza no gutera imbere mu rwego rwo kugabanya ikibazo cy'ubukene n'ishomeri ku isi ndetse mu Rwanda mu rusange ese none ni gute wagira ubuzima bwiza nababwiye ko tugiye tuzagana kuri parti ya kabiri uburyo ushobora gukoramo amafaranga nje tugiye kuganira kuri parti ya kabiri ni man of god irandwa kwizera nkaba ndi gold executive of the company ndetse si nibyo byonyine nkaba ndi gold executive prime of the company nkaba ndi house achiever already ndetse nkaba ndi speakers bureau of the company aba nishimiye ko ubaganiriza kuri parti ya kabiri ariyo marketing plan mbere yuko nababwira se gukora na company bisaba iki cyangwa planning ibagezaho mugomba kubanza kumenya ese company yacu itandukanye n'izindi company mwaba muzi hari abantu benshi wabuzi bafite akazi bakora umushahara bakora ama business yandi atandukanye ese none ubanze umenye company yacu itandukanye n'izindi company wabuzi ku isi nuko nababwiye ko company yacu ari ya mbere ku isi ubasha kumenya ise kampani yacu itandukanye n'izindi kampani mwari kwa kampani wa mbere ufata icyemezo rimwe cyo gukora na kampani ugahabwa uburenganzira bwo gukora na kampani ubuzima bwawe bwose bishatse kuvuga yuko kampani nagiye na kimwe izagereka kubwira ati urashaje wavuye kuri top ati turakurambiwe va mu kazi oya kampani igusenyisha usinya contract yawe rimwe ndetse kagwa kontra kuzakora na kampani ubuzima bwawe bwose ndetse no guhembwa ubuzima bwawe bwose niyo waba utakiri ku isi kampani zakomeza guhembe si nibyo byonyine ukaba ufite uburenganzira bwo kwagura kampani yawe cyangwa gukorera mu bihugu byinshi bituye isi kubera ko ufite registration cyangwa membership iri international ndetse ukimara gutangira baguha business kit cyangwa ni igitabo kikwigisha kubijyanye na business cyangwa kiguha amakuru kubijyanye na business yacu nkuko nababwiye no buying selling necessary twe nabo turabazunguzayi kampani nakubwira ngo mbere kujya gufasha abandi kugira ubuzima bwiza banza ugira ubuzima bwiza numara kugira ubuzima bwiza ubikunde ufashe nabandi bagenzi bawe nkuko nabibasobanuriye twebwe nabo turabazunguzayi na numuntu uzabona ajya mu muhanda avuga ati ajya gucuruza ngo si 24/7 uvura diabete kofi irafasha abantu kugira ubuzima bwiza ngo product ya mbere nziza kubana ni mayichoko mu muhanda cyangwa ufite ka kantu ka kamikro twebwe ubwo ni business is smart kampani nakubwira wa muntu uzukeneye ubuzima mufashe numufasha n'ubundi aricyo bita direct information n'ubundi kampani irabe recognizing ikabiguhembera andaza kubisobanura ndetse noneho no monthly qualification kampani iravuga ngo kuko utakoze ibingibi mu kwezi ntaguhembwa na condition ziba zihari muri business nkabujya bino kubwira ngo wasibye iminsi ibiri none ntago gikora ntago umushahara uzawubona twebwe muri business yacu wapi ndetse ikindi kiriho rero nakubwira company yacu rakubwira ngo kubera ko afasha bonema wafashe uri partners wa company company zaba kuko ikuzi izabasha kugwa discount ya 35% ya product uzagaruka gufata cyangwa ikintu cyose uzakora muri business cyangwa muri company none si ibyo byonyine zino product nko nazibabwiye zirakora 100% kandi wibuke yuko n'ahandi hantu wazibona keretsa kuri company cyangwa guca ku munyamuryango wa company uje kuzifata wowe cyangwa umuntu utari membre wa company akaza kuri company ngo ndashaka product wenda si 24/7 nari kunze nago bayimuha kubera yuko company bishaka kugira ngo imenye se ninde muntu waguhaye amakuru ndetse ninde sponsor wawe ubashije kuba ese ID yawe ni iyihe iyo rero ID ihabwa wa muntu uri membre uwo muntu uri membre ni uzaza uhabwa izo discount izo promotion ndetse ni nawe company izi wa muntu utazwi na company
na wowe yabona product niyo mpamvu buri wese yemerewe kuba yaca ku muntu uzwi na company kugira ngo abashe kumahesha kuba kubona product niyo mpamvu buri wese namutumira nkamushishikariza nkamugira inama yo kuba yabasha kumenywa na company kubera yuko harimo amahirwe meza menshi mukanye ngiye kuza kubereka hano rero kuri distributor nibyo nababwiye kuko muri business yacu harimo ubushuti ku bantu mukorana kubera ko turakorana nka team kubera yuko dufite one vision dufite one mission twese turi dufite misi imwe ari yo gufasha abantu kugira ubuzima bwiza dufite vision imwe yo kugabanya ikibazo cy'ubukene n'ubushomeri ku isi dufite mission imwe yo gufasha abantu gucreating aba entrepreneur gucreating aba millionaire aba millionaires mbese niyo mpamvu turafashanya training turafashanya turashyigikirana turi umuryango ndetse hakaboneka mu marketing plan nziza ngiye kubereka n'ubundi yo gufashanya ukimara kuba umunyamuryango araka web page baguhaka ariko ka DTC niho washa gukurikirana business yawe online niba uri hano mu Rwanda ejo ukaburi muri Canada business yawe ntabwo bazavuga ngo wayisize mu Rwanda cyangwa gukeneye manager cyangwa gukeneye comptable uzagucungira imari oya ni business yawe ugendana kuri smartphone cyangwa kuri laptop mbese business yawe ubasha kureba ugendana ahari hose company yacu ikintu kindi kizi itandukanye n'izindi company twihemba buri munsi ndetse company yacu ubasha guhabwa igihembo cya company ya mbere nziza ku isi ibasha guhemba ifite system nziza ya daily payout yo guhemba abantu buri munsi niyo mpamvu twihemba buri munsi muri business yacu ya muri company yacu nta mukene ubonekamo na mushomeri kubera yuko urakora ugahembwa ntabwo waburara ntabwo akwicwa n'inzara ufite amafaranga kubera yuko you the own boss ni wowe boss kubera ni wowe boss wawe ku giti cyawe ni wowe boss wa business yawe na muza kubwira kutakoze ibi ngibi ahubwo uzihemba nka boss wishaka kampani ari ukuntu ugivuga ngo aramajo menshi waraye kampani kabashe kugwa tike y'ubuntu yo kuba wava hano mu Rwanda cyangwa mu gihugu uherereyemo ukabasha gutraveling isi kujya muri America kuri Nature's Way mwabashe kubona ko zira products zikorwa muri Nature's Way ukajya kubona na bara ba Dr. Magana birakoze zira produit ukajya gusura America ukamenya ese products zacu ni nziza bingana gute cyangwa ukajya muri Philippines gusura aba CEO cyangwa BODs ba company baka gukora mu kiganza bakakubwira ati warakoze kanaka wabashe gufasha abantu kugira ubuzima bwiza wabashe kuvana abantu mu bukene wabashe gufasha abantu kugira ngo bagire ubuzima bwiza birinde ibibazo byo kuba rwara cyangwa kurwara gukira cyangwa kugaba impfu zato na hato ya niyo mpamvu rero ibyo byose company igwatike y'ubuntu kugira ngo washe gutembera ugende nawe washe kugenda mu ndege harabona kubwira ati ngenda no wacu ugeze ugenda mu ndege uri muri company ukora na company ukora na company ya Dance Motion Global ufite amahirwe 90% yo kugenda mu ndege kandi mahita mufite ugomba kuzagendamo no company amahugurwa na training byose n'ubuntu ukimara gutangira gukora na company nta muza kubaza degree na umuntu akuza kubaza education background na umuntu akuza kubaza etc reference ninde muntu kohereje na umuntu akuza kubaza who do you know akenshi na kenshi hari akantu umuntu nigeze kubona ngo iyo ugiye mu bihugu muri America barakubaza ugiye gushaka akazi barakubaza ese what do you do ese ukora iki wagera i Burayi bakakubaza what is your qualification wagera muri Africa sometime bakakubaza hatari mu Rwanda ibindi bihugu bakakubaza ngo who send you you are going to ugiye gushaka akazi aho bakubaza ninde muntu kohereje niyo mpamvu twebwe hano muri business yacu nta muntu uza kubaza ninde wakohereje dushima Imana dushima Leta y'ubumwe yaduhaye Imana yaduhaye abayobozi beza bakaba barakuye icyo ngicyo cyo kuvuga ati who send you ariko no muri business yacu nta muntu uza kubaza ninde muntu wakohereje kubera yuko hano dufite amahugurwa waza aho waturutse hose waba uri umuzungu zawe wa mucuruzi waba warize amashuri menshi hari amahugurwa ariyo support system ariyo OPP and your support technical training n'izindi training za leadership zose uzazihabwa for free ese wakwibaza ni gute watangiye gukorana na miliyoni menshi ese ni gute watangiye gukorana na company ni gute wa joining
Nkuko nababwiye hari uburyo butatu ushobora kuba watangira gukorana na company. Hari uburyo bwa mbere igihe wajoininze with one account, igihe watangiye n'umugabane umwe company gwa global package irimo za product zose nabasobanuye mu kiganiro cyatambutse, ndetse igihe watangiye n'imigabane itatu company basha kugwa global package eshatu ariyo beta, wibuke ko ikabasha kugwa zino global package, ndetse igihe watangiye n'imigabane irindwi company gwa global package zirindwi. Hani hari jambo nakunze ngo ubunyamake ngo utama package nyayo kugira ngo ejo utazicuza ubura ama miliyoni. Igihe watangiye no gukora, igihe watangiye n'umugabane umwe company ibasha kuguha wishyura ibihumbi 128 bakagwa ino global package imwe irimo za product zose nkuko nazibabwiye, ndetse zifite agaciro karengeje amafaranga watanze. None igihe watangiye n'imigabane itatu wishyura ibihumbi 684 bakagwa zino global package uko ari eshatu, ndetse igihe watangiye n'imigabane irindwi nk'aho umuntu wari ugiye kwishyura moto yishyura miliyoni imwe n'ibihumbi 596, bakabasha kumuha zino global package zirindwi. Ariko reka nkubwire amakuru meza mufite, utitaye kuri konti winjiriye cyangwa kuri package winjiriyeho, ufite uburyo burindwi cyangwa umunani ubasha kubonamo amafaranga. Ufite 8 ways ubasha kubonamo amafaranga cyangwa winjirizamo. Hari uburyo bwa mbere ubasha kwinjira, uburyo bwa mbere ari uburyo bita direct referral bonus means ku makuru uba watanze. Hari uburyo bwa kabiri ari ubwo bita matching sales bonus. Uburyo bwa gatatu uni level, aho ubasha kwaninga 5-10% uni pay plan, step step, gmax, follow back point, ndetse na retailing. Kubwo impamvu reka mbabwire ku buryo butatu cyangwa nihutishe tse nkubasobanuraho gakeya. Reka duhere kuri buno buryo bwa mbere, uburyo bita direct referral bonus. Ku makuru wahawe cyangwa ku makuru wamenye ukabasha kuba wayatanga. Noneho hano uno muntu reka twite wowe urimo kureba ino video, company ukimara gutangira business wamaze kuzuza formal registration, wasinye kuba uzahembwa ubuzima bwawe bwose, company irakubaza ese byibura waba ufite inshuti ebyiri waha amakuru bakabasha kuba either kuba mwakorana business cyangwa aba partners bawe. Benshi barahari barenze babiri kubera yuko hari abakeneye ubuzima, hari abakeneye ndetse ni n'amafaranga. Yes, mu isegonda rimwe yes, sorry gatoya, munyihanganire gatoya, laptop yari bayi nkishyiramo umuriro, ndavuga ati reka kugira ngo itahita izima. Niyo mpamvu rero dukomeje agatangwa nakubwira ngo ano ni amakuru meza. Hari abakeneye ubuzima, hari abakeneye amafaranga. Kampani ititaye ku uwo ari we wese watumiye cyangwa kubwira impamvu wamaze kujoini, wajoininze company kubwa makuru watanze company zeti guhemba ibihumbi 20 kubera yuko wowe uri hano washegwa makuru Andrew agura package company zeti garuka guhembere ibihumbi 20 ya bonus yuko washe gutanga makuru. Undi wa kabiri nkuko nabikubwiye company guhembe ibihumbi 20 y'amanyarwanda, ariko nkuko nakubwiye guhemberwa amakuru watanze company ntabwo izahagarika kuguhemba. Abandi bamuzabona uha makuru aho dutaneka na kampani zindi naguzishyiraho abantu bose wabashe guha makuru, ahubwo utegetswe kubafasha Brenda cyangwa ufashe Andrew nko nakubwiye ko muri kampani tufashanya. Ariko nubundi habe icyo bita spillover, kampani garuke iguhembe wowe uri hano hejuru. Nuha makuru abantu 20 nk'abakuru abantu 100 nubundi kampani zakomeza guhemba 20 nkuko nakubaze se nihe nagura amata meza, nihe nakuna muri restaurant nziza muri quartier, ndetse nihe uwo mupira cyangwa inkweto wayiguze. Gutanga makuru ni ibisanzwe, kampani zagaruka guhembe. Kino ni igihembo cya mbere cyo bita referral bonus cyangwa direct referral bonus. Urumva ikintu direct ku makuru watanze direct kampani guhemba. None reka nkwereke cya gihembo cya kabiri nakubwiye cyo guhembwa burundu, aricyo tugiye gutindaho, icyo bita matching sales bonus, guhuza ibyacurujwe, aricyo cya gihembo nakubwiye cya burundu. Noneho ibuka yuko winjiye hano
muri business company kubakira iburyo n'ibumoso. Ku makuru watanze ya mbere company yaguhembye amafaranga ngahe? Yes, ibihumbi 20. Urakoze cyane, nandi mu 20 kuri oyibuka wa muntu w'iburyo company yaguhembye 20 naho ndi bumoso ibihumbi 20 nkuko murimo murabibona. Noneho company yagiye kuguhemba cyagihembo cya kabiri cyo guhuza iburyo n'ibumoso. Ukomeze urebe cyane, witonde, urebe, ukurikire neza. Hano company sihuza itiguhemba ibihumbi 37, harimo aya ya mbere 44 ni amakuru watanze. Kampani igiye kugaruka ivuga ngo birashoboka yuko no muntu wenda wamuguriye kofi, birashoboka ko no muntu wenda wamutegeye akaza kuri office, cyangwa birashoboka ko no muntu wamuhaye amakuru kuri telefone wamuhamagaye. Ni igihembo wowe uhemberwa cyuko wafashe icyemezo cyo gukora muri business cyangwa cyo kujoininga M Global, ndetse n'amafaranga akaba amashyi kuba ibihumbi 77 y'amanyarwanda. Ese reka mubaze gatoya, wowe uri hano reka mubaze gato. Ese no muntu ko maji guhembwa 77 company ikaba yamuhaye global package yiwe, hari product hano, hari product cyangwa hari amafaranga yo gucuruza arimo? Yes, urakoze cyane, n'amafaranga arimo yo gucuruza hano arimo. Uno muntu nashaka azafata kofi y'inywere cyangwa afate complete y'inywere cyangwa n'ubundi utera uburezi arabwibanza ahemeri wiwe cyangwa abo mu rugo product bagira ubuzima bwiza. Niyo mpamvu icyo ndimo nakubwira, gucuruza twabishyize ku ruhande, ariko ndimo nakwereka kubw'amakuru wamenye, kubwo opportunity wamenye, ndetse ukayibyaza umusaruro. Niyo mpamvu hano urabona ko atangiye guhembwa amafaranga ya mbere 77. Uyu brand agiye guha amakuru inshuti ziwe ebyiri, ndetse ahembwe 2023 abe 77 nk'uko uyu wa mbere yahembwe. Reka tumwite wenda Bosco. Uyu Bosco aise nubundi kubw'amakuru yahembwe, kubw'amakuru yamenye, agatanga amakuru ku nshuti ziwe ebyiri, ahembwe 77, ndetse n'uyu Brenda nawe ahembwe 77, ndetse uyu Andrew nawe abwiye inshuti ziwe ebyiri ahembwe 77 nk'uko uyu Bosco yabigenjeje. Uyu Bosco rero kampani avuga ati iyo tutabona, iyo Bosco adakora a joining ngo hamakuru Brenda na Andrew ntabwo tuba tunyize zina nshuti enye. None bagiye kugaruka bafata iburyo n'ibumoso, bibuke ko habe cya kintu bitaguhuza aricyo bita matching sales bonus, bahembe Bosco 37, ndetse nano iburyo n'ibumoso 37 kwa Bosco. None bagaruke uyo abwe inshuti ze byiri, nunde byiri. Ibuka yuko hano hasi nta muntu umwe Bosco azi, nta muntu umwe wowe urimo kureba ino video uzi, ariko kampani yagusezeranyije yuko ikintu cyose uzakora buri wese azahembwa ku giti cyewe. Rebo uyu nguyu yabwiye bano babiri arihembwa 77 nk'uko Bosco yatangiye cyaje kera, n'uyu nawe babiri ahembwe nk'uko Bosco yahembwe cyaje 77. Noneho bagaruke bahuze hano uyahembwe ari wa Blender, ndetse nano bagaruke bahuze Brenda yongera hembwe, bagaruke hano hino uyahembwe nuna hembwe nkuko uyu Andrew hembwe nkuko Bosco yagiye ahembwa cyagiye mbere. Nuno bagiye kugaruka hano hasi Bosco na munumwazimo. Kampani igiye kugaruka ihembe Bosco icyo amusezeranyije, no kuvuga ngo ibyakozwe buryo ni bumoso ihuze ihembe Bosco. Icya mbere ni ukumenya ugatanga amakuru. Reba uburyo ni bumoso 37 Bosco. Amakuru nakubwira n'amafaranga yongera kuri ya yandi, ndetse nakubwire yuko ibihumbi 37 yahindura ubuzima bwawe, bwanjye n'ubw'abandi. None reka nkwereke uno muntu Bosco naramuka abonye undi muntu waguze package najya gukora registration, ntabwo azavuga ngo uno ni murumuna wanjye, uno ni mukuru wanjye, uno ni mami, wenda ngo ajye kumutsindagira undi muntu. Hoya, nitegeko kugufasha umwe muri bano buhasi wa umuzi cyangwa utamuzi. Reba Bosco abonye undi muntu amushyize hano hasi ko no muntu nawe yiboneye undi ahita yambwe 77, nuno nawe 77, nuno nawe 77, nuno nawe 77. Noneho hano iburyo hano abantu bose ntabwo bari kubanganya imbaraga. Wenda uyu nguyu yatumiye abantu bakorana mu kazi, n'uyu nguyu yatumira abantu bakorana wenda kuri groupe ya WhatsApp, bano wenda ntabwo baratangira gukora. Icyo kampani yasezeranyije Bosco ni ugufata icyemezo rimwe, ariko akazahembwa
ubuzima bwe bwose. Noneho icyo nakubwiye nakubaza ese fora hano hagiye gukurikiraho iki? Ngo fora hano bagiye gukurikiza wiki. Icyo nakubwiye yuko buri wese ahembwe ku giti cyiwe. Hano kampani igiye kugaruka ifate iburyo n'imoso ihuze ihembe Bosco. Reba hano ibyo ni ibumoso 37. Buri wese matchingi azahembwa 37. Sponsor nongere mwibutse ngeze hano ni 2020. Sponsor nicyo gihembo cya mbere amakuru watanze. Ariko right now amakuru watanze timu irimo yagenda yaguka kampani irimo kugenda ihuza waho wagiye gusenga 37. Waba uri kumwe n'umumotari ukamubwira business uzahembwa 37. Umuntu ari kwa muganga se hashika akagura package uzahembwa 37. Umuntu arambiwe ubuzima bayemo n'umushomeri azahembwa 37 kubera guze package. Arambiwe ubuzima bayemo akeneye iterambere ryo kugira ngo abashe kuba ya joininga business zabashe kumuhemba mwejo hazaza kubera yuko company yagusezeranije yuko uzahembwa ubuzima bwawe bwose. Buri wese matching ni 37. Company yavuze rero Bosco ara major menshi yaraye ariko arimo gukora business yiteza imbere. Ariko nono yatangije ibumagana 2018 yamubwiye ati kubwo umutekano wiwe ariyo bita safety net hari amafaranga atagomba kurenza ku munsi. Matching atagomba kurenza ku munsi ni matching 20. Fata calculator yawe. Matching 20, matching imwe n'amafaranga angahe? 37. Fata 37 ukube zino matching 20 Bosco atagomba kurenza ku munsi. Ese Bosco timu yiwe ninjiza matching 20 ku munsi Bosco azahembwa amafaranga angahe? Yesu urangiye kubikarikira akoze cyane. Uwo munsi timu ya Bosco yinjiza matching 20 uwo munsi azisanga arimo guhembwa 2,740,000 y'amanyarwanda. Niwe mari cyumweru yisanga arimo guhembwa 5,000,000 z'amanyarwanda ndetse kuri matching ya gatanu yisanga arimo guhembwa company muhembe imuhe product zo gukoresha sponsor koza product yari afite company yamuhaye yazimaze ndetse n'ibimara kwezi azisanga arimo guhembwa 22,000,000 z'amanyarwanda. Ese reka mubaza n'amafaranga ni meza cyane ni meza cyane. Impamvu company yashyize ino safety net ni mu rwego rwo kugira ngo ibashe kumanaginga cyangwa nawe ubashe kumanaginga business yawe. Kubera yuko nibarashe mu 200 uramutse ugeze ku rwego rwa 10,000,000 ku munsi 100,000 ku kwezi muramutse bishobora kuba byabaho ibintu biri equilibre bikaguteza ikibazo cy'umutekano wawe ndetse mubaye benshi ifaranga ry'igihugu rikaba ryatakaza agaciro. Niyo mpamvu ro company yavuze ati matching utagomba kurenza ku munsi ni matching 20. Ku munsi timu yawe wenda yinjize matching 30 wo bakarujistra matching 30 wenda code zibyara matching 30 company zaguhembera matching 20 yakubwiye andi mafaranga azasubira kuri company. Niyo mpamvu rero n'amafaranga agomba kuguhemba ariko noneho ukisanga nono niba byabaye umunsi uzahembwa 2,740,000 ku munsi nibimara icyumweru uyu munsi ejo bundi iminsi 7 ni 5,580,000 y'amanyarwanda kuri matching ya gatanu company kongera product zo gukoresha ndetse nibimara ukwezi uzisanga urimo guhembwa 22,000,000 n'2,200,000 y'amanyarwanda. Ese reka mbabaza Bosco ko ageze ku rwego guhembwa n'amafaranga. Ano mafaranga ni meza cyane meza cyane. Wibuke yuko n'amashuri bamubajije na education background bamubajije na who do you know cyangwa reference bamubajije oya icyo company murebaho cyangwa icyo company reba ese ufite inzozi? Niba utazifite barakwigisha uburyo ugira inzozi. You dream big none baguhe training leadership ubu muyobozi ubumenyi bwo wonyine baguha ubumenyi bwiza utanabona na minerivari wakwishyura. Niyo mpamvu reka mbanze mbabaze na kandi kabazo gatoya. Ese nta abantu wabuze bamaze imyaka 5 bakora umushahara ariko ugasa cyangwa akora na zira business zisanzwe za tradition market ugasanga ku isi ugasanga cyangwa mu myaka 5 ishize ugasanga kuri konti yewe na 50,000,000 afiteho ku isi ni benshi cyane cyo nakubwira abo bantu. Niyo mpamvu rero nawe hari n'abantu barenga 10 wabuze bamaze imyaka 5 bakora amanywa nijoro
barabyuka mu gitondo bakajya ku kazi bakarara batekereza akazi ari ugasanga kuri konti yabo nta na miliyoni 30 bafiteho. Ariko amakuru meza nakubwira kuri wandi bafite umushahara, akazi kazarangira. Akazi ntabwo ari ikintu waraga abana bawe. Akazi buni bw'akazi ni ikintu ukora kubera yuko wahawe cyangwa ufite ubumenyi. Anytime azabone kundi muntu ufite ubumenyi nk'ubwawe yaza akagusimbura cyangwa n'igihutana hari ubaze tabashya mu ndi muntu nk'urugero niba ari umumama agiye kubyara bazashya mu ndi muntu bumusimbuye kubera ko uwo muntu bashyizemo bose bafite ubumenyi bungana. Sibyo, nabone kundi muntu ufite ubumenyi nk'ubwawe azaza komeza akazi niba ngombwa gusezerere bashyiremo ndi muntu. Niyo mpamvu ariko no akiza cya business. Business ni umuntu waremewe gukora ikintu runaka, waremewe gukora business ni umuntu waremewe gukora ibyo abandi sometimes byabananiye. Niyo mpamvu rero kuba entrepreneur ni umurava, ni icyemezo wowe wihawe cyangwa wiyemeza. Niyo mpamvu none n'amafaranga meza rero ikindi cyo nangiye kukubaza cyanyuma, ese bigutwaye imyaka 5 byiburuka bugeze ku rwego guhembwa n'amafaranga miliyoni 20 n'ebyiri y'amanyarwanda, ese si amafaranga meza? Ese guhembwa kimwe cya kabiri cyane amafaranga ra hari kibazo waba ufite? Niyo mpamvu ubuzima bwawe bwa bwarahindutse. None reka nkwereke rero kuri wa muntu watangije imigabane 3 twihutishije. Yaba ati njyewe rero nakunze business, reka nangize imigabane 3 nta mpamvu gutangiza na startup package cyangwa umuntu umutangize nk'umuntu w'umwana. Uno muntu watangije imigabane 3 azishyura 6684 y'amanyarwanda. Uwo mwanya company za maza package ze 6 ariko uwo mwanya company za timuhemba 77,000 ataratumira n'umuntu umwe. Company disposa yuko akeneye amatike cyangwa amafaranga yo gukoresha nk'itike cyangwa mint yo kugira ngo atagire gukora business. Hano reba uno muntu dukoresha izina Eugene. Eugene hano reba Eugene rimwe, Eugene kabiri, Eugene gatatu. Hano Eugene nubwo ari Eugene gatatu, Eugene gatatu hagiye gukora zino konti ya kabiri n'iya gatatu, iya mbere igiye guhembwa itakoze. Uwo mwanya hano Eugene kuri konti yiwe ya kabiri azagikena gukora n'abantu babiri, none uko nakubwiye buri konti izakena gukora kujyaho abantu babiri cyangwa abaguze amapakeje abiri. Uwo mwanya hakijyaho babiri Eugene konti ya kabiri zatembwa 77,000 ndetse konti ya gatatu nayo ihembwe amafaranga 77,000 igihe hagiyeho babandi babiri. Noneho hano si ibyo byonyine bagaruka bahembe konti yiwe ya mbere. Reba 37,000. Uwo mwanya konti yiwe nayo yongere izihembwe 74,000 y'amanyarwanda konti ya mbere kandi yakoze. Noneho bano bantu bane akeneye gukorana nabo, noneho buri wese agiye kuzana babiri babiri babiri. Bano bantu Eugene nta numwe azimo, ariko buri wese arahembwa n'undahembwe. Noneho bagiye kugaruka bahembe konti ya Eugene ya kabiri 37,000. Konti ya gatatu 37,000. Noneho bagaruka bahembe konti ya mbere nubwo itakoze muri Kongo, bakunda kuvuga ngo ni ramase cyangwa iraramasaka ntigeze ikora. Reba hano nk'uko tubibonye, reba 37,000 nandi 37,000 nandi 37,000. Urabona iriye double kandi yakoze. Niyo mpamvu rero amakuru nakubwiye, niba ufite inzozi, niba ukeneye gukora, niba ukunda gukora, gerageza u dreaming big, ube entrepreneur, ukore business yawe. Ibi 37,000 nk'uko nakubwiye ko byahindura ubuzima bwawe. Ku munsi timu ya Eugene izamachinga izamaximiza izamachingi 20 ni ibintu byoroshye igihe wakoze cyane, wakoze ukubaka business yawe na timu ya mukorana. Uwo munsi timu wibaza n'amafaranga n'amafaranga ngayo. Ku munsi rero azisanga Eugene arimo guhembwa 1,220,000 y'amanyarwanda, nibimara icyumweru 15,000 z'amanyarwanda, nibimara ukwezi 66,000 niba 600 y'amanyarwanda. Reka mbwize ukuri, hano amafaranga meza ni meza cyane rwose pe. Ariko rero reka mbwire, hari abantu bakora business, bakora akazi, birirwa bizenguruka buri munsi. Ubu ushobora kubwira ati kwiyemba 66,000 z'amanyarwanda ku kwezi, akakubwira ati nibishoboka, ni inzozi. Akakubwira ati reka rwose
ntibishoboka kubera yuko attitude abayemo yamaje kuyakira kubera yuko nobwi warabona yuko aho ari ntibyashoboka ariko gukorana n'abandi birashoboka cyane niyo mpamvu wenyine nta kintu ashobora ariko uri kumwe n'abandi birashoboka none kanwerike kuri wa muntu wavuze ati nge rero ngiye gutangira business n'imigabane irindwi nari ngiye kugura moto ya miliyoni 1,600,000 ariko nahisemo gutangira business yanyu ya Alliance Motion Global muri system nziza idiplan kuba mufite system nziza none ngiye gutangira nanjije miliyoni 1,596,000 ni genda reka dukoreshe izina ry'umuntu wenda Diane umuntu Diane uno ni Diane rimwe Diane kabiri Diane gatatu Diane kugera kuri Diane karindwi konti za Diane hagiye gukora 4,567,000 kabiri gatatu rimwe zigiye guhembwa ni principale zigiye kura masa zigiye guhembwa zitakoze noneho hano rero ikintu ngiye kukubwira rero hano umuntu waguze moto agishyira moto mu muhanda uwo mwanya wa mumotari azaverisa owner of the bike amafaranga 5,000 yonyine ako twebwe hano muri business yacu dufite system nziza ya idiplan uwo mwanya company zatugwemba 3,314 y'amanyarwanda utaratumira n'umuntu numwe uwo mwanya n'amafaranga zatugwemba company za isposa yuko ano mafaranga 1,596,000 wafashwe na muri bank wenda niko gafuka nyuma wari ufite ukeneye kwishyura banki ukeneye gutunga umuryango kampani za gwa za package zawe ndetse n'uwo mwanya itugwemba 3,314 y'amanyarwanda uwo mwanya utatumira n'umuntu umwe ese business yacu ni nziza cyane nziza cyane kampani yacu ni ya mbere cyangwa ni ya mbere cyane nawe wayitora niyo mpamvu rero n'ubundi ashidikanya ni kampani yarebereye impande zose gira ubuzima bwiza bashe kwiteza imbere ndetse bashe no gutunga umuryango wawe hano uzakena gukorana n'abantu 8 babiri ubonye wenda ubabonye muri kino kimwe cyangwa mu kwezi namwe kubiye bazanire rimwe babiri ubonye baguze package ubarujistre kuri konti yawe ya kane uwo mwanya konti yawe ya kane itihembwa 77 bandi babiri kuri konti ya gatanu 77 konti ya gatandatu 77 konti ya 8 ya karindwi sorry 77 bagiye kugaruka wembe konti yawe ya kabiri ni ya gatatu kandi zirahembwa zitakoze reba hano nicyo bita matching uhiswembwa 74 y'amanyarwanda uwo mwanya reba n'izindi matching yewe 74 y'amanyarwanda uwo mwanya none nkuko nakubwiye no konti yawe ya mbere igiye kuba nu in principal ariko igiye kuramasa itakoze reba hano bagiye gufata ni buryo ni bumoso hose bahuze reba 34 37 37 nandi 37 ku mustimu yawe izinjiza za matching 20 nabindi nabirenze ni wa muntu ni amafaranga ya muntu w'umugabane umwe ahembwa akubye inshoro 7 wibuke ko nakubwiye ngo mu nyamake ngwitamo package nyayo cyangwa utangira kuri pake kuri account nyayo kugira ngo ejo utazicuza ubura amamiliyoni ku mustimu ya Diane yinjije matching 20 azisanga ku munsi arimo guhembwa 5,000,000 z'amanyarwanda icyumweru nibimara urimo guhembwa 36,000,000 z'amanyarwanda ndetse nibimara ukwezi urimo timu yawe urimo ku matching za matching 20 ku munsi wisange urimo guhembwa 150,000 z'amanyarwanda ku kwezi ku munsi 5,000,000 icyumweru 36,000 ku kwezi ni 155,000 z'amanyarwanda reka mubaze gatoya ese no mafaranga ni meza kandi meza cyane ese hari amashuri bakubajije wapi ese hari experience bakubajije wapi na experience icyo ukeneye ni uko ufite inzozi kufite spirit ya business kuba ukunda gufasha kuba utagira ishyari kuko hari igihe ushobora kuvuga ati ni nangira business Diana aratera imbere ukanga gukutanyira ubuzima bwawe kanga utangiruze urugendo rw'ubuzima bwawe ngo ugiye guhima Diane ariko reka mubwize ukuri nuta joininga ku muntu wakubwiye ati bima partner dukorane tubashe gutera imbere n'ubundi abandi bazamujoininga kandi bazakora kandi azagera kure kandi bazatera imbere niyo mpamvu rero cyo nakubwira
tugomba gutangira gukora. Ubu ni bwo timu bivuga together everyone achieves more. Reka nkubwize ukuri. Hano muri business nta maji. Hari n'abantu hano bamaze imyaka itandatu ano mafaranga banayarenza bahembwa miliyoni 200 y'amanyarwanda. Ubu niho niba ushaka kugira ngo ugire ikintu ukora, ikintu ukora. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo imirimo werekeje amaboko uyikorana umwete. Nubikorana umwete rero. No mu ishuri urabizi yuko n'ubuzima busanzwe. Iyo ukoze icyo ugomba gukora, nota ku manota 100, nutabona amanota 100, urabona amanota 80. No, nutabona amanota 80, urabona amanota 60. Cyangwa ubona amanota 50, mwayeni. Wimukane n'abandi. Ariko se muri business, n'umukozi ukoze icyo ugomba gukora, ukiga, ugafasha abandi, ugasharinga product, ugakunda bagenzi bawe. Ano ni miliyoni 155, uhembwe kimwe cya kabiri byibura mu myaka 5. Niyo difference twihaye. Uramutse ugeze ku rwego rwa miliyoni 74, ese hari igihombo waba ufite? Ese ubuzima bwawe ni bwaba burimo gutera imbere? Niyo mpamvu rero nakubwira ngo ino business ni nziza, kandi ni nziza cyane. Reka mwereke rero twihutishije hano ku muntu one year scenario kuri babantu babanebwe, babantu bari busy, babantu bafite akazi kenshi cyane bahuze. Wowe ntabwo uri umunebwe, ntabwo unkoresha izina ryawe, ntabwo unkoresha izina ry'umwe muri wowe hano urimo kumva ino video. Rebe wa muntu, turebere kuri babantu babanebwe cyangwa abantu batagira urukundo rwo gufasha abandi bantu. Niyo mpamvu hano kampani yaravuze ati uno muntu akijoininga wa mbere, ikintu cya mbere yumvishije nuko agomba gutanga amakuru ku bantu byibura babiri. Uno yahise aza aravuga ati nanjye ngiye gukora icyo ngomba gukora, nanga makuru byibura ngize abantu babiri mu kwezi. Yinjiza abantu babiri, none uko yinjiza abantu babiri ahita ahembwa 37,000. Dukuyeho yandi 40 ya sponsor. Wabonye ko kenshi na kenshi tutakunze kuyerekana cyane cyangwa tutakunze kuyibandaho. Niyo mpamvu uwo mwanya uno muntu azitaye mbwa 37. None uyu nawe yadavuga ati ibyo nabyo deka icyo ubundi ngo icyo uwo ukora nicyo nabandi bagubakora, icyo bakuboneyeho nicyo nabandi bakora. Uyu nawe aravuga ati ibyo nabyo upline wanjye cyangwa leader wanjye wampa makuru yambwiye ati babiri mu kwezi. Uyu ababonye makuru, amenye makuru, ababwiye bantu babiri, none nabwira abandi babiri. None umunebwe mukuru abaragarutse ahembwe 77,000. None buri wese agenda ababwira babiri, buri wese yahita yigendera, ntagaruke muri business, ntakurikirane. Ariko umunebwe mukuru mu mezi 12 nibuka yuko yashoye, naza kora muri sisteme yiwe, azasamaje gukora miliyoni 75 z'amanyarwanda, aho azaba afite timu irenga abantu 400. No, wa munebwe ano mafaranga nayo ni meza, nubwo ari umunebwe nayo ni meza pe. No, umuntu umunebwe mukuru niba arakoze ikosa ryiza agashyiramo konti eshatu zasamaje guhembwa miliyoni 227 y'amanyarwanda. Umunebwe mukuru none niba yakoze ikosa ryiza cyane agashyiramo konti 7, nk'uwo muntu wari ukiye kugura moto. Reka nkubwize ukuri, moto wayigura yasaza, moto wayigura igakora impanuka, moto wayigura rwose bakanayiba, ni bisanzwe. Kandi miliyoni 1,500,000. Ariko umunebwe mukuru yavuze ati business itagera isaso, business itanyagirwa, business itagera ahantu COVID iri, business itishwa n'inzara, business itakangwa ndakangwa n'ibintu ibyo ari byo byose. Company nziza ya Alliance Motion Global ifite system nziza ya mbere ku isi ya ED Plan, umunebwe mukuru azasanga mu mezi 12 amaze guhembwa, arimo guhembwa miliyoni 530 y'amanyarwanda ku mwaka cyangwa amaze kuyahembwa. Niyo mpamvu cyane nakubwira rero ni business nziza, ni business iryoshye, waba uri n'umwana, waba uri umukecuru, ni business nziza. Ndetse ikiza kino business si icyo cyonyine, waba ufite umuryango wawe ukarujistara abana bawe, ugashyiramo umuryango wawe, ugashyiramo abavandimwe inshuti bose, n'umuntu mugakorana mwese umuryango wose ukazabura umukire. Impamvu usanga Abanyamerika gutera imbere, iyo uwateye imbere uri umwana
iyo utembera uri umupapa n'umwana arabigenda ku ishuri niyo mpamvu ate uri umwana w'umukene imodoka ishaje kubera yuko wabazi yuko wubatse system cyangwa wubatse foundation nk'iyingiyi niyo ufite soko nk'iyingi kwinjiza amafaranga nk'aya nashaka baza ku mwaka urumva ni hahandi uzaba proud ariko nibo uryoshye ngo ufite umushahara urarangira umushahara nago uraga abana bawe umushahara nago ari ikintu kizahoraho niyo mpamvu rero ushaka kuva mu bwawe ugakira urumwe mu muryango wawe kubera ko wavuyemo ugakora business yawe ndetse wanavamo wo bwawe ababyeyi bakabara abakiyeho ukavamo uri umukene kubera yuko utigeze umenya igihe cyangwa amahirwe nkuko his excellence ndamukunda cyane mentor wanjye yaravuze ngo nuramukubonye amahirwe nuzicare ngo azakwizanira ahubwo niyo ajya munsi ya meza yakurikire muri no see nothing's free niba ushaka icy'agaciro you have to pay the price ku ishuri kugira ngo ubone ubumenyi you have to pay the fees ni imyenda niba ukeneye ipantaro nziza you have to pay even business you have to pay your time wubake business yawe then mu gihe cy'imyaka iri imbere ubuzima bwawe buzaba bwarateye imbere amafaranga uko naberetse rero hano mu Rwanda dukora na Eco Bank ndetse na GT Bank zino ni bizinizo ni ibigo by'ishoramari biri under ya government ndetse biri under ya BNR niyo mpamvu rero twebwe kampani ya kirazwi kampani yemewe niyo mpamvu dukora na zino banki ari amafaranga ni amafaranga arireye ikintu cya mbere ni uko warajoininze ikintu gikurikiyeho gufunguza konti yawe ya banki ndetse ukeneye gukoresha passport yawe cyangwa ID yawe biterwa na requirements za bank ndetse ukacyana na ID ya company bayaguhaye ya ibindi rero ubundi buryo washa kuyembamo bwa gatatu baramunwetse buryo bubiri buryo bwa mbere ni sponsor no nyembi kwibutse buryo bwa kabiri twibanzeho cyane ni buryo bwa matching aho tugenda umatchinga 37 none reka nkwereke rero ubundi buryo bwa gatatu ni ubundi buryo bwita retailing wa muntu avuga ati ngiye ngunda gucuruza igitangaje hari umuntu wigisha business ni nziza ifite uburyo bwinshi winjizamo amafaranga akarenga akajya gucuruza inkweto ariko reka nze nkwereke kuri uwo muntu ukunda gucuruza hano muri business amafaranga abasha gukorera ese nangahe cyangwa se ni amafaranga ameza ate n'amafaranga meza cyane reka nze nyakwereke hano umuntu bita Venuste reka dukoreshe umuntu bita Venuste izina Venuste Venuste yinjiye muri business amaje kujoininga kuko azwi na company hari umuntu urwaye diabete yamutumye product ya mbere itagomba kubura ku muntu urwaye diabete niyo bita C247 cyangwa ku muntu wirinda niyo amaje kubona ko ari brand name ya company Venuste naza muri business cyangwa se kaza kuri company bazamubaza ID yerekana yuko ari yafashe abone cyangwa azwi na company ayitanga product bazayimuhera ku 2021 Venuste ayigurishe ku 28 turimo kureba kwigabanyizwa rya 25% Venuste azaba yungutse amafaranga angahe ni 2007 urakoze cyane 2007 ni amafaranga meza akamubwiza ukuri abantu bacuruza butike nta bintu bafite babunguka 2007 abantu bacuruza inkweto arangura ukweto rw'i 15 akarugurisha 16 icyo gihumbi harimo itike harimo ibyo kurya harimo amafaranga asize mu rugo harimo imisoro harimo umutekano harimo kwishyura inzu niyo mpamvu usanga abana bacuruza amapike bacuruza bino bintu bisanzwe cyangwa tradition market cyangwa ibintu bisanzwe by'ubucuruzi usanga ashobora kumara n'imyaka 5 akiri wa wundi kubera yuko inyungu abona ni nkeya ejo umuntu ugasanga akeneye gukora kugura telefoni nziza wenda niba akeneye kugura agatelefoni ka miliyoni imwe n'5,000,000 hita yibaza amafaranga none azacuruza imyaka ingahe nafatari se ideni azayishyura imyaka ingahe niyo mpamvu ariko reka amakuru meza ya kampani yacu hano Venuste amaze kunguka 2007 niba agurishije C247 10 yungutse 70,000 niba agurishije C247 100 wenda byibura afite abakiriya 100 aza amaze kunguka ashobora kunguka 700,000 y'amanyarwanda ano mafaranga niyo wacuruza product wenda consistency kuko afite abafikirija ibaze mu kwezi byo byonyine yavamo n'umushahara 70,000
ariko reka nkubwire amakuru meza. Abantu bose nabwo ko dukunda gucuruza, abantu bose nabwo ariko turi ave, turi dufite umwanya wo kuba twacuruza. Niyo mpamvu rero hano rero buri wese azisanga hano, ntago ari itegeko nokota, ntago ari itegeko kuba kujya gucuruza. Gucuruza nta muntu ukubwiye ngo ujya gucuruza ni itegeko, oya, ni uburenganzira bwawe, ni sharing opportunity, ni ugufasha wa muntu kugira ngo abashe kubona product mu buryo bumworoheye, ariko kampani ikabasha kuguhemba ayo n'amafaranga yo njya kuyana. Hari ubundi buryo bita rero un level, aho ubasha guhembwa 10% bitewe n'ibyo timu yawe cyangwa ama product timu yawe yaguze, ndetse si ibyo byonyine, ubundi buryo bita step bujyana n'uburyo bwa malanke, nabyo byose n'andi mafaranga yongera kuyandi, aho silver ahabwa 10%, gold executive agahabwa 20%, global ambassador 30%, ruby global ambassador 35%, diamond global ambassador ahabwa 40%, kubijyanye n'ibyo timu yiwe yaba yakoze. Ndetse nkuko nabikubwiye kampani yacu hari ibihembo byinshi agihabwa, hari ibihembo byinshi agihembwa, bino ni achievement nyinshi zitandukanye. None by'umwihariko kampani yacu yabashe kuba kampani ya mbere nziza y'umwaka ibashe gukuratinga aba entrepreneur, kampani yacu yabashe kuba iya mbere nziza y'umwaka abaturage bitoranyirije nka kampani ifasha abantu benshi kuva mu bukene, kurwanya ibibazo by'ubuzima, kugira ubuzima bwiza, kugira inzozi. Hari n'igihe ushobora kubaza kubwira umuntu ati ngiye ndashaka kugura imodoka, andaka kugatekana no wanyu wigeze kugura imodoka. Icyo kampani yacu ikubwira rikwereka ni ukubanza kwigira icyizere, ikakwereka ko bishoboka, ikakwereka yuko nubwo iwanyu batagiguze imodoka, you can be the one ushobora ku breaking the chain of the from the poverty. Niyo mpamvu abayobozi bacu babashe kuba abayobozi ba mbere beza kuva 2014 na 2016 ndetse na 2017, babashe guhindura ubuzima bwinshi, ubuzima bw'abantu, babashe guteza imbere abantu, babashe gufasha abantu benshi kugira ubuzima bwiza, ndetse n'umuyobozi wacu wabashe kuba umuyobozi wa mbere mwiza kuva 2014 ndetse kugera 2018, ndetse n'imyaka aracyari wa mbere, ndetse kampani yacu yabashe kuba kampani ya mbere nziza y'umwaka, ndetse umuyobozi wacu yabashe kuba ahabwa igihembo cya burundu 2017 nk'umuyobozi mwiza, nk'uko kampani yacu yabashe yatoranyijwe nka kampani nziza y'umwaka 2015 na 2016 na 2017. Bino byose ni ibihembo ugenda ubona rwose cyane. Kino ni kindi gihembo cy'umpartners wacu bitane cyazuye yabashe kuduha. Yabashe kuduha igihembo cy'uko kampani yacu bashe gufasha abantu kuba abapartners cyangwa bari abapartners bari excellent, bari balenze. Excellent partnership, urumva yes, tubashe kugirana imikoranire myiza, ndetse yuko umuyobozi wacu bita Dr. Edward Kabatongo namwabwiye yuko abashe gutanga formule nziza yira productivity C247. Si ibyo byonyine, ikaba ari company ya mbere nziza ibasha gukora ubucuruzi bwa mbere ku isi. Bino ni ibihembo kampani yacu yabashe kuhabwa ya C247. Nakubwiye niyo product ya mbere nziza y'umwaka, niyo product ya mbere nziza y'umwaka ku isi hose. Buri mwaka ihora itoranywa nka kampani ya nka product ya mbere nziza. Si ibyo byonyine, nkuko nababwiye kampani yacu yabashe guhabwa igihembo cy'uko habaho innovation 2018, kampani kafite system iyo bita payout, buri munsi yuko twihemba, abantu barihemba buri munsi. Ndetse si ibyo byonyine, bino ni ibihembo byose ugenda ubona kampani yagiye ihabwa, ariko byo byose kampani yagwa yapfuye kubigeraho gusa, ahubwo yabigezeho ihinda ubuzima bw'abantu biciye muri remarkable products, ndetse compensation iri approved cyangwa system dukoramo iri approved, ndetse n'indi program bita charitable program, ni programu yo gufasha imfubyi abakeneye kugaburira abatishoboye. Niyo mpamvu ku mafaranga 228 yawe watanze kuri global package, hari imfubyi, hari abakene, hari scholarship, hari minerivare ziba zirimo ziratangwa abantu runaka. Natwe mu minsi iri imbere ino program ya RF Foundation bagiye kuyifungura, kubera yuko muri ino minsi turacyarimo gutegura ibijyanye n'imikorere yayo hano mu Rwanda, ndetse no mu bihugu byinshi bitandukanye yabashe kuba ye yamaze kwakirwa. Niyo mpamvu kampani yacu rero imaze imyaka 15 ikora, yabashe gukuratinga abamiliyoneri barenga 2021 ku isi,
none reka ngubwize ukuri uno ni umubare mwiza kugira ngo utwe mu millionaire nuko byibura ushobora gukora miliyoni miliyoni dollar means ni miliyoni igihumbi z'amanyarwanda ano amafaranga meza bishatse kuvuga ku kwezi hamushobora kwisanga uri gumo guhembwa miliyoni 90 y'amanyarwanda ano amafaranga meza mu myaka 15 sorry mu myaka 15 15 years kampani imaze ikoze ku isi imaze gukreatinga ama millionaire bigenga barenga 2021 impamvu bashyize no police no kubaza yuko nawe you are the next kuko ejo bundi nawe ni uzaba urimo kubarwa wiyongereyeho ino kampani yacu rero ntabwo bavuze ngo wize iki ahubwo hari icyo bita support system ariyo training dutanga ariyo ya mbere OPP ningi dushoje NDO ASAP n'izindi technique zose n'izindi training zose for free reka mubwira amakuru meza ₪128 ashobora kubona amafaranga menshi cyangwa make bitewe n'uko yabona ushobora kuyaspendinga cyangwa ukayashora muri business ya ubuzima bwawe nk'uko wabibonye ariko kandi kanakubwira mbere yuko utekereza kugenda intambwe igihumbi ikintu cy'ambere nicyo kingenzi ni decision mbere yuko utekereza guhembwa ₪150,000 z'amanyarwanda ku kwezi you have to make a decision umwanzuro niyo mpamvu umwanzuro wawe rero niwo werekana cyangwa utanga ejo hawe hazaza uno no mugani mwiza nkunda ndetse na wareberaho kano kano karavuga ngo ndagakunda cyane kavuga ngo ku muntu z'icyashaka aho urashakisha inzira ku muntu z'icyo shaka cyangwa ku muntu ushaka gutsinda aho urashakisha inzira ariko kuri wa muntu utashaka utazi icyashaka aho urashakisha inzitwaza wamwereka business y'indi ubuzima bwiwe n'ubwo umuryango wewe ngo nta amafaranga nabona ngo sinabishobora ngo nta ibihumbi 200 mfite ese reka mubaze gato ibihumbi 200 byagura inzozi zawe ese ibihumbi 200 byagura inzu ushaka kugura imodoka ushaka kugura minerval y'abana ariko biciye mu 200 byabasha guhindura ubuzima bwawe bikakugeza no kuri ya nzozi zawe niyo mpamvu babantu babanebwe babantu badashaka icyo batazi icyo bashaka badashaka gutsinda uramwereka business kakubwira ati sinabishobora ntayo mfite niyo mpamvu rero niba ushaka ubwonko bwawe ni ikintu cyakira icyo gihaye nuvuga ati ntayo nabona ntayo uzabona ariko nuvuga ati reka I'm going to find the money then I start the business you are going absolutely amafaranga urayabona utangire business niyo mpamvu rero ujye uhora wiyaturiraho ibintu cyiza imana akubwiye ko izaha umugisha imirimo y'amaboko yawe ntabwo yitaye for your weakness ntabwo yitaye ku mbaraga nkeya zawe niyo mpamvu yabwiye Gideoni genda uko imbaraga zawe zingana nushaka wi ku maximiza ₪150,000 z'amanyarwanda byibura hembwa ₪70,000 genda uko imbaraga zawe zingana ariko shyiramo effort ese izagushyigikira gute ifite iki ngo igushyigikire ese ufite umuhate ese ufite ubushake niyo mpamvu rero babandi bafite ubushake rero bagomba guharanira gutsinda babandi badafite ubushake rero baharanira excuse nzitwaza ariko remember excuse will never pay your bill excuse ntabwo zakwishyura minerval excuse ntabwo zakwishyura facture runaka niyo mpamvu rero mu myaka 10 turutse none ahangaha abana bacu bazaba bayo neza bite n'icyemezo twafashe uyu munsi ikindi rero icyo nakubwira success is all about taking the action fata umwanzuro tangira ukore kano kandagakunda cyane imana yakugize umutwe nta numwe yigeze igira umurizo ahubwo tugenda twiremera imirizo ati sinabishobora ndarwaye na kinyarwanda nzi na cyongereza nzi sinzi kuvuga kandi ubwo nabwo arimo aravuga buri wese yifitemo imbaraga zo gutsinda buri wese afite umutima wo gutsinda niyo mpamvu rero Imana kuremye uwo muntu udasanzwe niyo mpamvu rero biriya byose birashoboka hamwe n'Imana byose birashoboka niyo mpamvu rero mwari muri kumwe na Man of God Randwar Kwizera mu mwaka 2021 House Achiever Gold Executive Prime nkaba mbashimiye ku kiganiro kiza tubanye mbashimiye ku mwanya mwiza
mumfashije kuba tugendanye kuri audience yanyu. Ndabashimiye cyane kubakurikira ino video, kwabonye ino video. Turashima Imana nziza yaduhaye ano mahirwe. Tugashimira na Dr. Edward Kowash kudufasha kugira ngo tubashe kugira inzozi, tubashe gutekereza kure, tubashe kubona ko turi abantu badasanzwe, turi abatsinzi. Niyo mpamvu nawe rero ni wowe utahiwe, ni wowe ukeneye kugira ngo ubashe kuba waba umwe ugiye kuba a giver, ugiye gutanga umuryango. Ntabwo uri wa wundi ugiye utaga ibiganza ngo baguhe, oya. Ahubwo ugomba kuba wa wundi ugiye kuzaza utanga, ufashe benshi. Hano hanze hari abakene, hari imfubyi, hari abadafite vision. Niyo mpamvu ugomba gufasha aba bandi kugira ngo ubashe kugera kuri byinshi bifuza kugeraho. Murakoze cyane rero, nongeye mbashimira. Iki ni kiganiro tuzagirana, ni kiganiro cy'ubuzima busanzwe, ndetse turebera hamwe ese niki wakora kugira ngo ubashe kubigeraho. Ese noneho ubuhamya ninde muntu wabasha kuva kuri zero akabasha kugera kure? Tuzabirebera hamwe, ndetse turebere kuri no kampani yacu nziza Imana duhaye. Imana ibahe umugisha.